Kirenge tamuwe ni ukuri kw'Imana, chéri wanjye kikabona atiriye ahandi. Naje njye cyatuma atamubera njyewe. Ubu tuvuga ko coronavirus utayizi rero. Ko COVID-19. Yewe, iyo nzoga ndayigwaye we. Ubu bishatse kuvuga ko uzi ko ari inzoga. Wansomya. Akona ntabwo ari inzoga man, ntabwo ari inzoga. Mu maradiyo gusa, ariko wansomya. Ni icyorezo. Yigeze mu Rwanda wansomya. Ye baba we, ahubwo mu kanya bantu bumve ko icyo cyorezo cyageze mu Rwanda kimaze guhitana abangahe, nubwo bwose ntawe kirahita. Man, hari itangazo numvishe ngo iki cyorezo bita coronavirus cya COVID-19 kiri kwica abantu man, bahashize mu Butaliyani. Ariko iki si igisazi, ni inzoga. Ariko ntabwo bumva ni video ubwawe. Vide. Vide icupa. Covid. Ariko ni inzoga y'abagabo Covid. Oya, Covid ahubwo ashobora kuba ari amapantaro y'ivide. Ahubwo uri n'igisazi. Ni inzoga kuko nyine nabyumviye. Mu Bushinwa bamaze kuyinywa ari abantu barenga 1000. No mu Rwanda 6 bayinyweye. Ariko abo mu Bushinwa baracyari no mu bitaro kubera hangover. Ntabwo nabyemera. Nushaka kubyemera rero. Nese kandi numvishe ko yishe abantu. Oya, bayinyweye ahubwo ni hangover. Ubu ngubu bameze neza bari muri speed. Mana yabe, kandi narabikubwiye impaka zawe. Yewe. Ntabwo narugukubita utaza no kunyanduzaho. Utananshobora. Mwana we undi iyo nzoga n'ikimenyimenyi. Nari naguze wakabonye. Nimba igenda ikanywesha icyo kirahuri byo birahenda mwana. Kuko iyo nzoga iri kujyana abantu hangover, uyinywesheje ikirahuri yakwica. Ahubwo reka nkwereke ifite 5. Urasi irahenze, ufite anganda beza wowe jyana muri za nkumi zawe. Oya, ntabwo nabyemera. Turebe uwo tubaza se. Reka tubaze bari abagiye. Umva yo G man, muze tubabaze man. Muze. Ako man, Covid ni iki uvugishije ukuri? Sinakubwira Covid ni inzoga, ni inzoga ndakubwiraga man. Urumva ndakubwira. Ariko si ni iki Imana yanjye koko. Ubu ntabwo mwari mwamenye ko coronavirus ari icyorezo cyateye. Kandi ari inzoga. Ubundi COVID-19 ntabwo ari inzoga mukuru kubivuga, ahubwo ni icyorezo gihangayikishije isi, mukwiye kwirinda mukaraba intoki kenshi gashoboka kandi ntimukoraneho cyane. Ngwiki icyorezo kari mu giga za mburugu n'izindi nizo za sida, wazumbwira Covid inzoga ubundi wowe unywa he? Reba rikeri 32 ntabwo ari inzoga, nacyo se ni icyorezo. Reba rikeri 31 nayo ni inzoga, ntabwo ari icyorezo. Noneho ugenda ujye kuri champagne 37, ujye kuri iriya yo muri Kenya nawe nyine urayeze ahasiwe kare y'imitobe. Ni Covid ni inzoga bw'abagabo. Ikintu wazumbwira mwana, ahubwo umujyama, ahubwo mwabyumviye he? Kuvuga ngo ingwara kari malaria n'ibicurane izo ni wabyemera utabyemera. Covid ni icyorezo kiri kwica abantu mu Butaliyani, abantu bashize ngo bari hangover. Uri kukubwira ngo ni hangover mu Bushinwa ni 6 mu Rwanda. Genda urebe 6 mu Rwanda bayisomyeho kandi ikimenyimenyi bacyari hangover. Ubwo nyine nukunywa gake banywesheje ururahuri bitagahe ntakiri bumare wa muswa. Ahubwo reka nkwereke ubwo icyorezo wakigembariko wakigembariko kandi ari inzoga. We ya base ibintu uvuga byose nta kintu kizima n'ibipfuye. Bakinga bagiye batajya bumva radio baza ikintu.